byari umunsi wanjye w'agahinda, umunsi bivuga ko wari ibyishimo. Imagine what? Nsanze boyfriend wanjye, fiance, I mean my fiance, umuhungu wari ugiye kuba umugabo wanjye, ari kumwe na best friend wanjye, basomana. Ibindi namwe murabyumva. Umunsi wari uw'agahinda kuri njye, naniwe kwifata, buri cyo gukora, ku buryo nanjye ntazi nisanze hasi. Yitwa Sandrine yamfashije, story yanjye ni iy'urukundo ariko irimo n'agahinda. Ubundi nakuze numva nshaka kuzakora ubukwe mu kwa 12, kuko numvaga ari byo byiza, biri very romantic, numvaga ari ibintu byiza bibereye ijisho, ubukwe n'iminsi mikuru. And then finally nari njye gukora ubukwe, mfite umukunzi wanjye witwa Blaise. Imiryango yacu yari inshuti kuva tukiri abana, iwabo barakize cyane. Ni umuhungu wo mu mafaranga pe, ku buryo buri mukobwa wese yamwishimira. Ku rundi ruhande ariko mfite inshuti yanjye magara y'umukobwa, Linda. Linda ni umukobwa wari uri Serie Alicante. Biragoye kuba wamenya ikintu ari gutekereza mu mutwe. Gusa afite ikibazo gikomeye kimugoye. Omar arwaye, ari mu bitaro, ararembye pe. Ubukwe bwanjye bwari mu minsi mike, gusa nubwo Rida mama yari arwaye arembye, yari yarifuje kumfasha, nta gihe na kimwe nigeze mukeneye ngo ntamfashe. Yaramfashije pe. Ubukwe bwanjye burabura icyumweru kimwe ngo bube. Uyu munsi nari navuganye na boyfriend wanjye ko turi bujyane kureba imyenda, amakanzu abantu bazambara aho bigeze. Gusa uyu munsi amasaha yo kugenda agiye kugera, Linda yampamagaye ambwira ko atari buboneke, ko mama we yarembye cyane. Byari inkuru y'agahinda, kuko ibi bituma Linda ava muri muntu, kandi ndumva ntashaka kuzamubura ku munsi w'ubukwe bwanjye. Ni umwe mu bantu numva nshaka kuzaba ndi kumwe nabo kuri uriya munsi w'ibyishimo mu buzima bwanjye. Gusa nta kundi nafashe umwanzuro ko ndi buze kujyayo nyuma mvuye kureba imyenda. Fashe imodoka ndagenda. Ubwo nagombaga kubanza kunyura kuri musaza wanjye kuko nawe twari bujyane ahakorera. Naragiye igihe twari turi kumwe, aribwo akinjira mu modoka mbona boyfriend wanjye arampamagaye. Ampamagara acting disappointed, ambwira ko atari buze kuboneka, ko ahubwo nagenda nkareba imyenda cyangwa gahunda nkayihindura tukazajyayo ejo kageze akazi gatunguranye. Kumva gahunda zose zari zihindutse kuko sinari buryo njyenyine. Nafashe umwanzuro ko najya kureba Linda kanareba n'uko mama wanjye ameze. Mfata umwanzuro ko najyana na musaza wanjye. Twarajyanye, gusa tukigera kwa Linda twaheze inyuma y'urugi kuko yatinze gufungura. Nyuma nibwo nigiriye inama yo kunyura ku gapangu gato kuko aho hari hafunguye, narinjiye. My gosh, nimara kwinjira nakubiswe n'inkuba, marira yizinga mu maso. Byari umunsi wanjye w'agahinda, umunsi bivuga ko wari ibyishimo. Imagine what? Nsanze boyfriend wanjye, fiance, I mean my fiance, umuhungu wari ugiye kuba umugabo wanjye, ari kumwe na best friend wanjye, basomana. Ibindi namwe murabyumva. Umunsi wari uw'agahinda kuri njye, naniwe kwifata, buri cyo gukora,
kuburyo nange ntazi nisanze hasi si story kujya muri iyo story urahageze usanze meze gutyo wakufata mute ubaye noneho niyo life apana story ubaye we bikomeye cyane gusa firstly narira narira and then bitewe n'ukuntu nteye nahita nkata nkataha sinarindira no kuvugana nawe ubukwe ntabwo nabana n'umuntu watangiye kunsha inyuma tutarana abana tukiri guteretana no data duha tubihagarika byose mwasohoye invitation mwaratanze ku mpande mwarangize mute cyane arakajya ahandi ariko atari kwa best word best friend reka best friend wari ubora bahuje none se kubahuza ni kimwe mbonera bahuje ngo babe inshuti kuko nawe yari inshuti yanjye ntabwo mba narabahuje ngo bajye beyond none se ufashe umugabo ariko uci inyuma wazi ngo ugataha urumva umugabo tuba twarasezeranye kubana icyakaramata mu bibino mu byiza ariko ntabwo turajya imbere ngo dusezerane imbere y'imana aho ngaho tubyizanye ukuri namaze gutanga kumanda amayinitasiyo yarasohotse n'ibindi ubukwe cyabwakomeza ufashe ikibaho ariko uci inyuma mwaramaze gutanga amayinitasiyo mwaramaze gutanga kumanda y'amasare byose shangiye bwa ntabwo nzi nimba ariko n'abandi babitekereza ariko ngewe byapfa bidusubiye ni ukuri bwapfa bigenze bite njyewe ndamutse mfashe boyfriend wa na fiance wanjye ari kunsha inyuma ngo ni uko twasohoye invitation ngo twatanze komande ngo ku biryo ngo nyine ibintu byose ngo ni uko twabikoze hasigaye gusezerana gusa ngo namubabarira n'iki shangiye umuntu waba utangiye kunsha inyuma bizi ko twafashe uwo mwanzuro wo kuvuga ngo noneho iby'urukundo tujye kwishyira ku yindi level tubane nk'umugore n'umugabo agatangira kunsha inyuma tutara ibyo bintu tubifite muri gahunda ariko tutarajya kubikora imagine ibintu bizaba nyuma yo gusezerana none azahita abona rugari ajya abikora yisanzuye rero njyewe ntabwo byakunda bikunda kuba kenshi bagashaka atwite muri icyo gihe ubaye mu nda habaye harimo akabebe none se namubujije kuba papa w'umwana wanjye namwererana umwana akajya aza kumusura nk'abandi bose waba ni igisaza ikintu cyambabaza ni uko nawe naramwizeye cyambabaza cyane rero no kurenza ibindi ni uko yaba agiye kuba papa w'umwana wanjye kandi njyewe ukuntu nteye ntabwo ikintu nk'icyo nagikora ariko ikintu cyambabaza ni uko ibintu njyewe ubwanjye ntamukorera we yaba yabinkoreye akaba none agiye kwitwa papa w'umwana wanjye usapoze ko yagiye kubera ko wowe wari waramwemerewe ngo agiye kugerageza ngo areke abimuze urumva nanone ibyo bintu ntabwo abantu bajya gufata decision yo kuvuga ngo turabana invitation zisohoke byose bisohoke ngo nurangize uri umukobwa uba ukifashe ubundi umukobwa yayifata ukababona umuhungu atari seriye ukuntu avuga ati nibiba akantera inda akanyihakana ariko ubona ari seriye urumva ntiwamwima aramwima akavuga ati ku munsi w'ubukwe n'ijoro ry'ubukwe nibwo nzavuga ubu si njye rero ubu nawe ushyigikiye kuryamana mu gihe ibintu biri seriye buri muri ba bakobwa nawe ugeze undi bafashe ngo njye boyfriend wanjye nta mama wawe ntabwo yaba ari boyfriend wanjye ntabwo se wabwirwa n'iki nimba ari muzima aya reka nkubwire tandukanya boyfriend na fiance boyfriend ubitandukanye boyfriend nawe ushobora kuba nk'ubu ngubu n'abantu bahuye bakamarana iminsi ibiri bagahura bakishimirana bakabwirana ko bakundana bose bakundana icyo gihe wabaye boyfriend ariko fiance ni wa muntu nyine uba wambaye impeta ye yaragupropoje niwe fiance wawe rero boyfriend wanjye mu gihe ataraba fiance wanjye apana ariko mu gihe ari fiance wanjye ubuki ko abakobwa bakunda abasore bafite amafaranga ntabwo se haruta bakunda haruta bakunda abasore bafite amafaranga haruta bakunda ubu nawe
nabaga fishimani mutembereze reka nkubwire nabi narotemi nzarite mamara wenda cyakoze njya numva ngo urukundo ni mumyi nago birambaho wasanga nange bizamba ugasanga nakunze udafite amafaranga ariko nyine ibyava kure nasibye wamusore ufite amafaranga natangiye gukundana urajya muri saleza urahura inkweto nziza uragusohokana uzamwemeke uzi nanone shaka byumvise nabi ariko ngiye nago umusore ufite amafaranga ari wawe ndi buhamagare ngo nkorere iki nkorere iki ko nanjye nabyikorera ariko abakobwa benshi niyo yaba afite akazi akurusha nka saleri adipendi na kuyo wapi ntaga nibe icyakoza ni benshi ariko si bose rero ntago ndimo ngiye mba numva icyo gihe ukuntu ngiye bitewe n'ukuntu mbyumva icyo gihe iyo umuntu akumenyera byose aragusuzugura niyo mpamvu twakundana ariko atari ngombwa ngo umudipendingi wo kuri buri kimwe nanjye nabyikorera babwiye ko iyi sitori n'undi se itanze iki kiganiro ari sitori yakozwe n'uyu mukobwa ivuye mu mutwe we ushobora kuba umuhanga kandi ayikoze live bikaba byagenze neza cyane urumva ari ikindi wavuga ku kiganiro gitoya tugiranye gihuye na sitori yawe wakoze uhinge ikindi navuga ntacyo niba kure subscribe comment like na share badusangize abandi wenda ntawamenya turi kuri tag me tv let's go with me muzajye mukurikirana ibiganiro byaho ni byiza kandi we're standing here yes very soon tuba dutangiye tag me talent go with me turaba ariko turakeneye kumwe na iris aina kiganiro kiribuze kunyura kwa twifurize gukomeza kwabuka mu buzima no gutera imbere kandi uzabe n'umukobwa ufitiye igihugu umumaro akoze